Uyu munsi wa none ni gute umuntu wakoze divorce ari uri umugaruka akaza kwigisha urugo rwiza ubundi abakinnyi b'amagare bagira fanatisme abakinnyi b'umupira bagira abafana ndetse n'abakina nabonye hari n'abakina amaprono naho bagira abafana bivuze ngo uyu munsi abantu benshi baje kuri social media baje gukina bariya naba benshi bari mu mukino nabakinnyi nabakinnyi noneho muri stade yabo hicayemo abafana barimo abafana imbabazi z'Imana zihoraho ibihe byose nta nubwo twe gucimanza nta nubwo kuko nta nubwo n'Imana gicimanza uyu munsi hari umunsi wateganyijwe wo gucurubanza kwera ryo kwija muri Imana evango noneho wowe ntabwo ubaciriye urubanza nago munabaciriye urubanza niba waragize ibyago byo gutemwa wa mu divorce we waba waramaze guca mu rukiko cyangwa utararucamo irinde kujya kubwiriza irinde kujya no kwigisha kubyingo kuko byarakunaniye kirazira yuko wivuga iminyato ukiri ku rugamba akakanya uracyafite cya gisebe cyahandi hatemwe noneho tuje ku gice cy'akabiri muravuga iki Eliane ndetse na Monique turahera n'ubundi kuri Eliane ni gute muri iyi minsi ikintu kigezweho abagore benshi bakoze divorce ni barimo bigisha kugira ingo nziza ndetse bakongeraho ko ingo divorce nta kibazo ushobora gukora divorce ukanashaka ukongera ukubaka kandi noneho bakigisha uburyo umugore yakwitwara bakigisha uburyo umugabo yakwita donc uburyo urugo rwakwitwara nibajije muri iyi minsi murabivuga w'iki Eliane Monique murabivuga w'iki ese wambwiye ko muvuga butu bibiliya ibivuga w'iki ari urugero ese cyangwa abanyarwanda babivugaho iki uyu munsi wa none ni gute umuntu wakoze divorce ari uri umugaruka akaza kwigisha urugo rwiza muri social media ubu nibyo byeze ni gute sindi wabaze ibyo abapasiteri basigaye bashingira abakoze divorce sindi wabaze ibyo abapasiteri basigaye badivorce ntabwo mbaze kuko mutari abapasiteri ariko ndabaza muravuga iki ku bagore n'abagore batandukana ingo nyinshi hano muri social media abagore bagezweho n'abagore benshi bakoze za divorce batandukanye uyu munsi wa none ese urabivuga w'iki Eliane icyo mbivugaho ni ijambo ry'Imana ribivugaho turasoma mu Baroma ibice byaho birindwi n'umurongo waho wa mbere niho dutangirira umutwe w'amagambo uravuga ngo uko amategeko atwara umuntu akiriho turaza no gusimbuka tugere kuri 14 aho umutwe w'amagambo uvuga ngo intambara y'umutima uhana na kamere y'icyaha umutima uhana na kamere y'icyaha umurongo wa mbere ngo mbese bene data muza amategeko ntimuzi yuko amategeko atwara umuntu gusa akiriho ubwo ndavuga ayo mategeko ya hano mu isi amategeko ubwo icyo gihe babwirwaga y'Abaroma none uyu munsi nange reka mvuge ngo amategeko y'urukiko cyangwa ubundi naganiriye n'umwavoka aramwira ngo ntabwo urukiko rutegura amategeko ahubwo rwubahiriza amategeko hari abandi bayategura rero noneho niba umuntu yicara agategura amategeko Bibiliya ikabimbwiye ngo ayo mategeko ntwara nkiriho gusa iyo maze gupfa aya mategeko ntabwo yongera kuntwara ya mategeko ntiyongera kumpana ariko inyuma ya ya mategeko hari ikindi kintu kintwara nicyo tugiye kura ku murongo wa kabiri nicyo gituma amategeko ahambira umugore ku mugabo we akiriho ariko iyo umugabo amaze gupfa umugore abahambuwe ku mategeko y'umugabo we bivuze ngo ya mategeko twisinyira n'intoki arampambira kuri uriya mugabo ariko yamaze gupfa ndahamburwa noneho nemerewe gushaka ariko akiriho sinemerewe kugira gute gushaka nuko rero nicyo gituma iyo umugabo we akiriho niba abaye uwundi mugabo yitwa umusambanye kazi ariko iyo umugabo we apfuye ntaba gitegekwa nayo mategeko nicyo gituma ataba umusambanye kazi naho yacurwa n'undi mugabo bivuze ngo niba nanatandukanye na Clema ndetse nyangirisone zo kuvuga izina ry'umugabo wanjye niba nanatandukanye na Clema akajya muri iki cyumba nkajya mu kindi nindamuka nshakanye na Sebineza icyaha.com kuko itegeko riracyamumpambiraho azirongaza kiriho ndasambanye na Sebineza arasambanye imbere y'Imana duhindutse abasambanye
sibyo ariko niba atakiriho nibwo nzaba jyewe mbohowe ariko ngaruke ku bantu bicana kugira ngo babohorwe iyo umwishe noneho kugira ngo ukunde ubohorwe imbere y'amategeko kuba noneho uboshye gatanu kukwita nambara ipingu izina ryawe rigaca kuri social media umwicanyi warangiza n'imbere y'Imana noneho ukazanarimbuka kuko nacyo kindi cyari kikubohora nyuma y'urupfu rwe kikuboshye kikudanangira noneho Eliana ati ntabwo Bibiliya yemera ko ugomba gutandukana n'uwo mwashakanye wabigarutseho none uravuga iki ku bantu usubije ikibazo kivuga ngo abagore batandukana n'abagabo babo bakongera bagashaka ntibyemewe kuko nabasambanye ubwo uvuze ko umuntu wese wasitandukanye n'umugabo n'umugore akongera agashaka n'umusambanye n'izina ry'Uwiteka Imana nyiringabo n'umunyabyaha amategeko aracyamuboshye yego none se uravuga iki ku bantu ku bagore benshi ahangaha muri social media nawe urabazi ndabazi hano hanze ntabwo giyewe nkoresha amazina y'abantu muri social media ese abagore benshi hano hanze baba divorce batandukanye ubu niyo nabo bagezweho nabo bafite reka tubikoreshe muri terme zigezweho nibo bafite views nyinshi nibo bafite views nyinshi hano hanze ese urabivuga w'icya abagore bajya kutwigisha ubutumwa bwiza akaba ari bane bogisha ingo nziza urabivuga w'icya mbere yuko nsoma ijambo ry'Imana n'undi turacyari mu Baroma 7 ndabanza mvuge kuri social media nyine ubundi abakinnyi b'amagare bagira fanatism abakinnyi b'umupira bagira abafana ndetse n'abakina nabonye hari n'abakina amapronu nabo bagira abafana bivuze ngo uyu munsi abantu benshi baje kuri social media baje gukina bariya naba benshi bari mu mukino nabakinnyi noneho muri stade yabo hicayemo abafana barimo abafana ariko noneho reka tubagarure mu ijambo ry'Imana niba uri umukozi w'Imana ukabuze kwiyukorera ariyo yandikishije iki gitabo ntabwo uri mugana mu nzira ijya mu ijuru ngo intambara y'umutima uhana na kamere y'ibyaha 14 tuzi yuko amategeko ari ay'umwuka ariko jyewe ndi uwa kamere ndetse naguriwe gutegekwa n'ibyaha 15 sinzi ibyo nkora kuko ibyo nshaka atari ibyo nkora ahubwo ibyo nanga akaba ari ibyo nkora bivuze ngo kuko dushaka fanatisme ibyo nshaka si ibyo nkora ndakora ibyo kamere yanjye ntegeka kugira ngo mbone abafana ariko Elia ubwo urimo uravuga ko bari abantu bakoreshwa na kamere zabo barimo barakoreshwa na kamere zabo bafite abafana benshi kugira ngo babone abafana benshi babone abafollowers benshi hari uwigeze kongera ngo cyano yanjye ntago izazamuka ngo kubera ko ntavuga ibyo societe hanze ishaka ndababwira ngo aho kugira ngo ngire abafollowers miliyoni ariko nzageze umwe mu ijuru nagira abakristo babiri bazagera mu ijuru Elia ntabwo twumvikana reka maze ngaruke kwa Monique Monique urumva ibi bintu uyu mudamu avuze icyambere yakivuze gira ubwoba kuko sinshobora guhinyuza Bibiliya icyambere cyo ndacyemera 50% yavuze ngo umuntu iyo akiriho ababoshwe n'amategeko niba wemeye gutandukana n'umugore wawe ubwo yatanze urugero ndetse aranatinyuka aramvuga mu izina pasiteri ntabwo ajya kuravuga mu mazina aratinyuka ati njyewe Eliane umugore wa runaka ndamutse ntandukanye nawe narangiza agashakana na Sebineza mba ndi umusambanyi na Sebineza aba ari umusambanyi niko Eliya yavuze kandi nkeretse Clema apfuye Sebineza akabona kumushaka icyo gihe nta rubanza ruba ruri ibyo nabyemera 100% ariko namubaje ngo ni ukubera iki none ikibazo cyacu mu kibuke ntimujye ku ruhande kiravuga ngo mbese ni ukubera ko uyu munsi wa none abadivorce barimo bigisha kubaka neza none naravuze ngo no bariya barimo barikoreshwa na kamere zabo kugira ngo bishakire abafana kuko muri iyi si cyane cyane muri social media abakinnyi b'amagare bafite abafana abakina pornografi bafite abafana nari naze kubivuga kare nabonye umwana w'umukobwa w'umunyarwanda kazi ukora ibintu by'urukoza sodi akajya ajya hariya akabyina akambara ubusa akavuga ngo akeneye abagabo uranyumva kare narimo ngandana n'abantu hari umujene twazanye nawe arimo aranyumva kare narimo mubwira ukuntu hano hanze isi itameze neza kandi natwe abapasiteri tugomba kwinjira muri social media tukamenya ibirimo
urumva none abo ni bo nawe arabivuze ati abo bafite abafana benshi bafite aba views nye benshi ati abo barimo barakoreshwa na kamera zabo kugira ngo bakore tibashaka kubikora ahubwo kamera zabo nizo zibategeka kugira ngo kubikora urayivuga wiki kuri bari abagore ese uremezanye na Elia cyangwa nawe ufite views yawe ufite igitekerezo cyawe ese urayivuga wiki murakoze cyane ngiye ku cyo kibazo cyo kuvuga ngo kuki aba divorce aribo barimo gutanga ubutumwa uyu munsi kuri social media bigisha abantu uburyo bashobora kubaka ingo bigisha uburyo kandi bo barafeyirinze cyangwa se byarabananiye mu by'ukuri uyu mukozi w'Imana cyane bivuzeho kandi bikomeye kandi bivuye mu ijambo ry'Imana ariko nanone burya Bibiliya ni igitabo kinini cyagutse hari ahandi hantu ijambo ry'Imana itubwira ngo imbabazi z'Imana zihoraho ibihe byose ibihe byose nuko ngo umunsi urubanza twege ntago uragira nta nubwo twe guca imanza nta nubwo kuko nta nubwo ni Imana ntago icimanza uyu munsi hari umunsi wateganyijwe wo guca urubanza kwera ryo kwija muri Imana eva ngo noneho wowe ntago ubaciriye urubanza noneho wowe ubaciriye urubanza bari abantu barimo babwiriza ku ma social media kandi barakoze divorce ntago muna baciriye urubanza kubera ko imbabazi z'Imana ngo zihoraho ibihe byose kandi tunantu muri Bibiliya reka none ntange nk'urugero kuri Paulo Paulo njyango urabizi ko mu bakozi b'Imana cyangwa se mu batubanjije bafite amateka akomeye mu ijambo ry'Imana cyangwa se muri Bibiliya Paulo arimo ariko uburyo yatangiye cyangwa se ibyo uburyo yafashwe Imana cyangwa kumufata mirire bari kumbyita nanone hari icyo biri bivugaho yererisha abakozi b'Imana yarababambye yarabatwitse yarakoze ibiki byose ariko nyuma Imana aje kumuhindura umuntu igikoresho cyayo kubera ko nubwo yakoraga ibyo byose ariko hari ikimana ari mubikiye ijambo ry'Imana riratubwira nanone ngo igiti urwo cyatemwa gishobora kujya kigashibuka kikaba igiti cy'inganzamarumbo igihe cyacyo wowe nicyo ntakwemera ni umuntu uyu munsi kuza avuye muri divorce afite ikintu byagenze kuko nk'uko nabivuze mbere abantu babiri batugize ushobora gutandukana n'umugabo wawe mu buryo bw'amategeko cyangwa n'umugore wawe mu buryo bw'amategeko mukarangizanya kubera impamvu runaka birashoboka pe ariko bitavuze ko rya sezerano ryavuyeho iyo sezerano rero uburyo ryakatize cyangwa se uburyo warivuyemo wowe n'umutima wawe ubizanyeho n'Imana uko Imana yo n'umunyembabazi hari abantu bapfuye umunsi nk'uko mugenzo njya bivuze hari abantu bapfuye umunsi bagatemana bagakora ibiki kubera ko adashaka kubana n'uwo muntu aho kugira ngo bigende gutyo wabivamo ariko nubwo bivuyemo ntabwo bivuze ko rya sezerano ryapfuye iryo sezerano rero mwagiranye mu buryo bw'ibanga mwenyine imbere y'Imana kuko imitima yo Imana niyo iyikontrola niyo izi ngo ryarapfuye koko cyangwa se byagezwe n'izi mpamvu ni nayo izi urwo rubanza uburyo izaruca aba ariko none se wowe ushigikira ko abantu bashobora gutandukana nabivuzeho kare gutandukana navuze ko mushobora gutandukana mu buryo bw'amategeko ariko n'ubundi kujya mu mategeko nimwe mwijyana yo mwabyemeranye none se uyu munsi hano ushobora kugira abantu inama yo gutandukana ntabwo nabagira inama yo gutandukana niyo mpamvu nababwiye ko mbere yo kubana mu rukundo n'ubundi byose mugomba kugera ko kwiyemeza ariko nanone mu gihe umuntu abinaniwe mu gihe byanze byashoboka nk'uko Bibiliya yabivuze ngo niba unaniwe ugende wicare ariko ntuzashake ntuzashake wicare uguma aho ngaho wowe uri muri iyo views rero none se uravuga iki ku bijyanye n'umugore wakoze divorce uyu munsi yarananiwe yaratsinzwe yarangiza reka ntange urugero uyu munsi wa none nakoze isezerano n'Imana ko zaba pasteur nandika ndarahira imbere y'Imana nambikwa impeta ubundi hari amatorero amwe afata impeta akayikwambika akakwambika impeta ivuga ngo nkoze isezerano zashumba itorero sizahemuka itorero bwaca ngaca muri rya sezerano mwese muri abakristu banjye nubwo yavuze ngo wowe n'umukristu wanjye muriza mwese muri abakristu banjye muri abana banjye iyo mwe n'umukristu wese awari n'abari mwadukurikirana kuri TV no kuri YouTube no ku zindi mbuga nkoranyambaga muri abakristu bacu twese aho ndi hose ni abakristu banjye mwese muri abana bacu muri abakristu narangiza nyuma yaho ngatatira igihango nkava muri rya sezerano nkaza nkagwa nkagusambanya wowe
narangiza nyuma kajya ngenda mbwiriza ko kajya mbwiriza abantu ko gusambana ari cyaha abapasiteri uburyo abapasiteri bagomba kwitwararika batagomba gusambana kandi njyewe Eliana ari umugore wanjye mu mbisho ndetse na Monique ari umugore wanjye mu mbisho ese icyo kibuga gushyigikira turimo turibaza ngo ni gute abadivorce ariwe arimo kwigisha uburyo ingo zitwara neza Eliane yavuze ngo ntabwo barimo bigisha ahubwo ni kamere yabo barashaka abafana ntabwo ari kwigisha Eliane wabivuze ni bibiliya yabivuze ndio ndavuga views yabo ndio ndavuga views yabo abo barimo barishakira abafana wewe urabivugaho iki abo badivorce abo basenye ingo barimo bigisha umunsi wa none wowe sukubacira urubanza urabivuga views yawe urabivuga wemeranya nabo ko bagomba kubwiriza bitandukanye n'umuntu usenye ngo akagenda akicara akicara nacyo kibazo ndaza ukibabaza ariko se wowe urabivuga wiki abantu barimo bigisha ingo urugo rwiza kandi urwara munaniye urabivuga wiki rero nkuko wenda warubihikomojeho hakoko hari abashobora kuza bishakira izo views cyangwa se bakoreshwa na kamera zabo cyangwa se mbese bafite ibindi bagambiriye ariko ntago nemera ko umuntu wakoze divorce adashobora kuba afite umuhamagaro w'imana cyangwa adashobora gukorera imana ushobora kuba warakoze divorce urugo rukakunanira ukabivamo ariko bitavuze ko byarangiye udashobora gukorera imana udashobora kujya mu ijuru ni ukuvuga ngo rero buriya ukuri kumenywa na nyirabwo uyu munsi wa none indorerwamo yacu ni bibiliya iyi ni bibiliya urabona icyatumye nshaka ikintu kinini nubwira ngo nzajye ntwareka telefone kinini kimfashe kureberaho ese iyi bibiliya tureba niyo ndorerwamo niyo mategeko niryo tegeko nshinga ryacu ritugenga uri umuvugabutumwa nawe uri umuvugabutumwa ese uyu munsi wa none uremera ko abantu bashobora gushaka bishingiye ku gihe cyanditswe cyo muri bibiliya kuko hari aho Paul yavuze ngo bibaye byiza gushaka mwabyihorera ariko niba utabishoboye washaka aha ubwo twagiye mu buryo bw'umubiri reka maze ndeke Eliane maze ndeke ndacyarimo mbaza njyewe ijambo ry'Imana kugira ngo tugendere ubu turi hano turimo turakora ubusesenguzi bujyanye n'ijambo ry'Imana kugira ngo turinde abantu kuyoba tugira ngo turinde abantu dufashe abantu uburyo bashobora kugira kugarurira Monique aho yavuze ngo naho yavuze Paul ubundi muri teoloji bavuga ko yari bamwe bavuga ko ari ingaragu abandi bavuga ko yari yarapfushije yari umuveri yari umupfakazi w'umugabo kuko bamwe impamvu bamwe abateoloji bavyemeza baravuga ngo inama agira abantu si umuseribateri kuko ajya avuga akavuga n'indani urugo n'imyitwarire y'urugo niyo mpamvu bamwe bavuga ariko ntabwo byanditse iyo ni komantere ibyo ni ibintu by'ubushakashatsi ariko aho yavuze ngo ntugashake ko ari umuseribateri utarigeze ashaka n'umunsi n'umwe aravuga ngo bibaye ngombwa urabona ubu ndi hano uyu munsi wa ndona wakoresha ibiganiro ariko napfushije mu rugo ubundi mukiriyo ariko kubera umurimo w'Imana apfushije data bukwe ubundi mukiriyo ariko umurimo w'Imana ubu barimo barampamagara abantu baje gusura mu rugo data kuko yapfuye ubundi hano kubera iki ubu iyo njya kuba umuseribateri ibintu byari kungora ariko ubu ntabwo ndi veritable umurimo w'Imana we mute cyangwa mureke kuko ikintu cyari ku mutima wanjye ndashaka kukibaza ndagira ngo uyu munsi ndashaka ko turebera ku kintu kijyanye na bibiliya eske ni views iva ku mutima wawe cyangwa nta reference iyo reference utazi ya Paul yabivuze avuga ku museribateri ngaruke kuri Elia ndagira ngo wewe mugenzi wawe aravuze ati never bari abantu reka babwirize kandi reka kubacira urubanza bivuze ngo niba utandukanye n'uwa mbere mugatandukana mukananiranwa ubwo n'uwa kabiri muzananiranwa ushake n'uwa gatatu kugeza igihe Kristo azazira reka nsubize Monique yavuze ngo haracyari ibyiringiro kw'igiti gitemwe cyongera kigashibuka iryo jambo ryavuzwe na Yobu yego nubwo ngo Yobu ajya kubivuga ntabwo ari uko yavugaga ngo nshobora kakanya kuba ndwaye ariko nkaba ndi na muzima ntabwo bibaho twigeze kuriganira hiri jambo na Monique gatoya mbere y'uko dutangira ikiganiro aka kanya ufite igiti cy'umwembe pastor wasaruragaho imbuto zeze noneho ndaje Eliane nk'umwanzi cyangwa se nk'umuturanyi mubi ndagitemye
nibyo ngitemeye hagati ariko imizi sinayiranduye wowe uracyafite ibyiringiro ko byanze bikunze kizatoha ariko se mu gitondo wajya kugicaho umwembe nta mashami kigifite nta mababi kigifite nazambuto zahungurukiye hasi zaguye ntabwo bucya ujya kugitema humwe ujya kugicaho umwembe ahubwo ugira kwihangana kuko ntawo gifite ahubwo ugira kwihangana ukarushaho no kukivomerera kugira ngo cyongere gishibuke kizongere cyere zambuto nk'izambere hari n'igihe gita kigira imbuto nziza ziryoshye kurusha izambere so bivuze ngo uyu mukristo nawe amaze gutemwa mo kabiri ariko imizi kabigishoreye muri Kristo niyo mpamvu bibiliya iravuga ngo ibyo kamere yabo ibatera gukora si byo umutima wabo bategeka gukora kubera ko bafite abantu babiri babarwaniramo kamere no na mwuka wera arimo arakora ibyo kamere ishaka ariko haracyara amahirwe ko avomerewe yazashibuka akavamo igiti gifite amababi y'ibitonome akera n'imbuto ni iki no gusubira n'umugore aka kanya rero kuko agihambiriye kuri rya tegeko agihambiriye kuri wa mugabo kuko ugihambiriye kuri rya tegeko pastor uracitwa umugore wa runaka uracitwa umugabo wa runaka ntago wigeze mwuka wera yigeze azanga kukubwira ngo ndagutandukanije nawe apana kumbwira executive cyangwa se urukiko kuko hari awijyanye wowe ariko hari mwuka wera wabasezeranije umunsi umwe mu byemeranwa niba waragize ibyago byo gutemwa wa mu divorce we waba waramaze guca mu rukiko cyangwa utararucamo irinde kujya kubwiriza irinde kujya no kwigisha kubyingo kuko byarakunaniye kirazira yuko wivuga iminyato ukiri ku rugamba akakanya uracyafite cya gisebe cyahandi hatemwe akakanya katukugereranya n'igiti cy'umwembe cyatemwe cyangwa igiti cy'ipapayi cyangwa kironje watemwe umubyare wawe nturazamuka ngo wongere were imbuto nk'izambere ni byiza kuba wicare hari inyuma gatoya ukabanza ukavurwa igikomere kigakira ukazongera ukera imbuto nk'izambere mbigereranye n'umusirikare uri ku rugamba umusirikare uri ku rugamba mu rugamba hagati kuko tujya turi matura abasirikare beza bogejwe mu mara bivuze ngo turi abasirikare ba Kristo koko nimuze ngabo za Yesu tujye mu ntambara twarobanuwe n'umwami twiyereke hiyereka rero ugifite amaguru abiri n'amaboko abiri ukiri muzima ariko wakomeretse ntiyatiya ntabwo wakomeretse ajya ku rugamba uwakomeretse uya ntabwo kajorite yakomeretse itarakira cya gisebe ijya ku rugamba mucamake ntabwo wemezanya n'abantu abagore cyangwa abagabo divorce ntibagomba abagore cyangwa abagabo divorce ntibagomba kwigisha kungo tibagomba kuzivugaho kuko nutujorite aka kanya ni kajorite icyakora yemerewe kwicara hariya hasi akaba acyigishwa akaba yanakora utundi turimo turi aho ngaho ariko tutari sosiyare tutagaragara cyane kubera ko buriya umushumba ni indorerwamo buri wese yireberamo ibyo umushumba akora hari kintu abantu basigaye bavuga ngo yango jyewe ngo iyo ndebye ibyo barakora bakora numva ntakeneye no gukizwa bivuze ngo nuko bazi ko umurokore ari miruwari noneho iyo mbonerwamo ntakimureberamo ntabwo agikeneye kuyirebera kuko ibyo bakora akora divorce akongera agashaka umupagani we ni umupagani akiba niba yica ni umupagani akica niba sambana ni umupagani bimariye iki wa wundi utarakizwa gukizwa niba Kristo wacu imirimo Kristo adukoresha imeze nk'iyo Satani akoresha umupagani bimariye iki abantu kuva mu kabari bakaza mu rusengero Eliane mumbabarire gatoya ibi ni ibiganiro bizakomezaho kandi bishobora kuzagira n'abandi batumirwa ariko mwebwe by'umwihariko inshuti mukundwa kudukurikiranye ku mwe TV ufite ikibazo cyangwa ufite icyo ushobora kubaza Eliane cyangwa ufite icyo ushobora kubaza Evangeliste Monique ufite icyo ushobora kumubaza ufite icyo ushobora kumubaza wakibaza kugira ngo tuzakigarukeho mu iganiro cy'ubutaha ese umudivorce ashobora kubwiriza abandi ubutumwa bwiza Monique ati yego birashoboka kuko hakiri ibyiringiro ariko Eliane ati ntibishoboka kuko akajorite ntigashobora kujya ku rugamba kandi igiti cyatemwe nta mashami kiba gifite ntiwagisoromaho imyembe kuko ntayo cyaba gifite ariko ngaruke kuri Monique nongere mutunge mikoro Monique wigeze uvuga ko isezerano ritavaho nubwo abantu bashobora gutandukana isezerano ntirivaho none ni gute wumva umuntu yakora isezerano rya kabiri
wabisobanura gute niyo mpamvu nabanje kwisegura mvuga ko buri umuntu agizwe n'abantu babiri hari umuntu w'imbere wa undi w'umwuka n'uwa kamere kandi reka none ngo tujye mu ijambo ry'Imana cyangwa se mu gikristo ariko mbivuga yego buriya mu byukuri umuntu ushaka gufeyiringa ariko umutima ugasigara umva ushaka kurwana n'ubundi niyo mpamvu navuze iryo jambo ngo igiti gishobora gutemwa ariko with time kikazongera kikaba igiti cy'inganzamarumbo ubundi rero mu by'ukuri wenda ibanga navuga reka twe gusoko kubyinshi twabivuze ibanga natanga cyangwa se password ikomeye ku muntu w'umukristo wumva ukeneye kuba mu rugo rwa gukomeza kubaka cyangwa se wakoze divorce buriya ibanga ryonyine ni ryo kubana n'Imana hari icyanditswe mu nda hano abafilipi ibice 4:13 haravuga ngo nshobozwa byose na kristo umpa imbaraga niyo password nuvuga ibyo bintu ukora urabihamanya na kristo uguha imbaraga ibyo bintu uvuga murahamanya uwo murongo urimo urumva muhamanya kuko wowe umutima wawe ibyo ukuri urakuzi icyakunanije cyangwa icyatumye ushobora urakuzi ariko ngo dushozwe byose na kristo uduha imbaraga dushozwe byose na kristo uduha imbaraga ubu ngubu uremezanya natwe ko umuntu wese wakoze divorce yakwicara agatuza kandi agakomera ikibazo cyane mbabaza mwembi ese muremezanya ko usibye kuba umukristo umuntu wakoze divorce wakoze divorce urugo rukananira bikananirana pastor akabunga umuryango ukabunga bikananirana bagatandukana ese uwo muntu muremeza ko ashobora kuba umukristo mwiza akagira indi mirimo akora mu rusengero ashobora kugira indi mirimo yakora ntabwo bishoboka Monique bisobanure kubereka bidashoboka kuko umuntu winangiye ubundi kwinangira byonyine numuka mubi ushobora kutumvisa ikibazo navuze umuntu wakoze divorce famiye yaramwigishije birananira urwo rugo ruratandukana ndetse na pasiteri aramwemerera baratandukana kubera ko nta kundi byagenda byarangiye aratandukanye ese uwo muntu yaba umukristo mu rusengero akaba yakora indi mirimo y'Imana mu rusengero buriya nkuko nakomeje kubivuga umuntu niwe ubuze ukuri kuri mu mutima we hagiye pasiteri yagerageza n'ababyeyi bakagerageza n'uwo bashakanye akagerageza yaba umugabo cyangwa umugore kugira ngo barebe ko bakongera kubaka urwo rugo ariko impamvu yinangiye akabyanga akanga kubisubiramo niwe uyizi ndavuga uwo muntu ashobora kwemererwa kongera gukora imirimo y'Imana mu rusengero turi mu buryo bwo mu mwuka uyu muntu byagaragaye reka nigeze mbaza ikibazo kare wenda birashoboka ko umugabo yigeze ku rwego rwo kumwica cyangwa umugore bigeze ko kwica umugore mukabunga umuryango ukabunga bikanga umugabo akunga bikananirana urumva kuko muri bo baravuga ngo baburana ari babiri ngo haba harimo uwigiza nkana noneho umwe akigiza nkana bikaba ngombwa ko mugera ahantu tuvuge ku rugero umugabo wawe akananirana bikananirana ko tugasanga icyo gihe ni ngombwa kandi usanzwe uri umuvuga butumwa usanzwe uri umudiyakoni usanzwe gukora imirimo y'Imana itandukanye bikaba ngombwa ko munatandukana umugabo agasaba divorce akaza akavuga ati jyewe ndashaka divorce akagenda akayifata ariko ukaguma uri umwana mu rusengero ukaguma aho ngaho ese wemerewe gukora imirimo y'Imana mu rusengero yindi atari ukwigisha ingo nibyo nashaka kukubwira nibyo narazanye kubera ko umuntu ari wuzi impamvu y'umutima we wowe nka pasiteri uramuzi ko ari umuntu w'umukristo uzi ijambo ry'Imana icyo rivuga uzi imbabazi icyo zivuze uzi urugo icyo ruvuze byose arabizi uramuzi ko ari umukristo wawe kubera ko we niwe uzi ibiri mu mutima we wowe ntabwo wabimenye numva byemerewe kumva arabyemerewe kubera ko azi umutima wazi impamvu yatandukanye n'umugabo we azi ko yagerageje azi ko yagoragoje azi ko yatandukanye n'umugore we aragoragoza birananirana ari umuntu wigeze ngira umupasiteri kandi ngo ni ibya kanseringi umugore akamuta akajya mu buraya nzi umugore yajyaga ajya gusambana umugabo yamukuye mu kabari arangije akajya gusambana akamubwira ngo ntiwambuye mu kabari n'ubundi nzigumira mu kabari n'ubundi nzajya kwishakira abagabo hehe mu kabari ati nk'uwo muntu agatandukana arabizi turimo turavuga umwana mwiza twavuze umwana mwiza ni umukristo ari ku rugo rwaramunaniye birashoboka kuri inusi urugo ruramunanira na Yesu yarabivuze ngo umugore usibye umufasha asambana ngo icyo gihe uzamureka ariko nanone nimutandukana uzabeho gutyo kuzageza udashatse Pawulo yabisubiyemo aha mu Baroma aravuga ngo niba binaniranye mugatandukana umugore ntazashake n'umugabo ntazagire gute ntazashake bivuga ngo nayo biri irabiteganya
ko urugo rushobora kukunanira bigashoboka wo uremera ku uwo muntu bijyanye n'umutima nama we yakomeza gakorera Imana cyane. Okay, murakoze Eliane urayivuga hiki kategorike Eliane numva cyane cyane aha ahagaze ku ndara wowe urayivuga hiki jewe ikintu cyose burushize nigeze kubabwira ngo yaba business yanjye yaba urugo rwanjye yaba urubyaro rwanjye yaba Eliane iyo mere mu itangiriro nkageza mu byahishuwe byose misangamo hano muri Bibiliya nsomye rero mu Abaroma ibice 8 ndahera ku murongo waho wa 18 tumunara bango mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa kuko ndetse n'ibyaremwe byose bitegerezanya amatsiko guhishurwa kw'abana b'Imana manuke hasi kuri 31 ubwo Imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu ninde none ubwo bimeze bityo tuvuga iki ubwo Imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu ninde mbese ubwo itimanya umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese izaburute kumuduhana n'ibindi byose ngo ninde uzarega intore z'Imana n'Imana kandi ariyo izitsindishiriza iri jambo ndisomeye iki nubwo ngo niba turi babiri turi mu rugo ndu mugore mfite umugabo byanze bikunze hari bibi umugabo wanjye ari bugire bimbabaza ariko mfite Kristo wa wundi Monique yigeze kuvuga ngo niwe umbashisha byose nkabagewe nitwa umurokore kandi umugabo wanjye ntakijijwe nkabagaburokore bwanjye butama kubasha kwihanganira wa wundi mubi kuko uriya mubaza ahinduka kuko nabaye mwiza ntabwo umubaza ahinduka kuko nanjye nabaye mubi tugahangana ahubwo azahinduka kuko jyewe nabaye mwiza sibyo ngo oya ahubwo muri ibyo byose turishishwaho kunesha n'uwadukunze impamvu aduha kunesha nuko twabashije kwihangana ntabwo byanze bikunze akakanya aduye ateye igisasu hano mukiruka ntabwo muba muri bunesha ariko iyo aduye ateye igikompora nawe ugahita uhagarara ukabanza kumenya aho aduye aturutse byanze bikunze uramunesha kuko waje asakuza cyane wowe uracecetse iyo ucecetse aduye asakuza ubasha kumenya tageti y'urugamba ariko iyo aduya arashe hejuru gusukiruka tayari watsinzwe so niba turi mu mwuka niba turi abakozi b'Imana niba turi abakristo dukwiriye kubanza kwiga tageti y'urugamba turimo kuko wa mwene so umushaka ntiwabonaga ko ari mubi ariko urugezemo abaye mubi ese kuki utanamenya yuko Yobu n'umugore we ntibari babanye neza pastor ntibari bubatse neza ariko satana amaze gusaba Yobu urugo rwakomeje kuba rwiza nibyageze aho umugore natuka umugabo ntiyamwisimbwa ntiyamwisi kinazi bicucu bintu byose bishoboka akagirwa nambwira ati wundi iyo mana yawe ivuze iki ntabwo muka Yobu yatutse Yobu gusa yatutse n'Imana ariko kuko Yobu yari yaramaramaje gukizwa Imana imaze kumushumbusha ibyo yabuze byose ntabwo yahise avuga ngo washano ry'umugore warantutse genda reka mpita nishakira undi mugore mwiza uzanyuba no ahubwo yahise ahinduka kuko abonye kwizera ku mugabo we hari naho Paulo yavuze ngo ese ubwirwa n'iki kuwo mwene so atazahinduka ku bwawe kuki utatekereza ko uwo mwene so azakizwa ku bwawe kubwo ingeso nziza zawe kubwo imico myiza yawe kubwo kwihangana kwawe aka kanya jewe urugo rwanjye namaze kurushyira muri Kristo byananiye kurwubakira muri Eliane Eliane ati jewe ndi kategorike rwose nibyo muri bamuvuga ntabwo ndi kubyumva ndakomeza ku ijambo rivuga ngo umugabo nihanganira umugore we n'umugore yihanganire umugabo we ati byo bindi muri ho mumbira jewe ntabwo ndi ho kubyumva abagore n'abagabo bagomba kwihanganirana yo ndihukanye umugore we yaramututse ndetse atukana imana ye ariko ibyo byose yakomeje kubyihanganira kugeza igihe bongeye kujya mu bihe byiza nagira ngo rero bene data dusoza iki gice cya kabiri ibibazo ni byinshi cyane ndabizi ko mushobora kwibaza ariko umuntu utuma gusa Eliane ni uwe butumwa waha abadivorce birwa wabwiriza kuri social media ni uwe butumwa waba ni uwe butumwa waha abakurikirana bafite bakurikirana ubwo butumwa wababwira ko bashobora kubwita ubuhe butumwa Paulo yigeze yandikira Timoteo amubwira ngo wigisha abantu inyigisho nzima kugira ngo batagendera mu nyigisho z'ubuyobe
wabagenera ubuhe butumwa mu munota umwe gusa ikintu nabwira bari abantu aka kanya turi hari ya nkamiruwari abantu batureberamo kandi kirazira kikaziririzwa kwironja iryera indimu kirazira kikaziririzwa kwipapayi iryera ipera byanze bikunze niba mpagaze hari ya nka evangeliste Eliane nimbi pera neri pera nsoromwe hipera ariko wijya kuvuga ibyo wowe udakora wijya kubwiriza ibyo wowe udakora kubera ko ibyo uvuga nzabifatamo nk'ihame mu gihe nkubona nk'icyitegererezo mu gihe kandi waje wikingirije iki gitabo cyitwa Bibiliya mpita numva ko uri umunyakuri mpita numva ko uri umuntu w'Imana ubundi nkunda indimi z'amahanga cyane bamwita woman of God man of God bivuze ngo niba ndi umuntu w'Imana nkwiriye kugenda nk'uko Eliya yagendaga nkwiriye kugenda nk'uko Elisa yagendaga nkwiriye kugenda nk'uko Debora yagendaga ntabwo nkwiriye kuza nishyizeho agakingirizo kitwa ijambo ry'Imana kagaragara gace gatoya Murakoze cyane Monique niki ushobora ubutumwa ushobora guha abantu bakoze divorce babwiriza ubwo butumwa ndetse n'ababukurikira abantu cyo nababwira icyo nababwira cyo cyambere bamaze kwa divorce n'ukwihangana nababwira ngo bihangane ariko icyo nakongeraho nababwira ngo bashaka uwiteka bigishoboka ko abonwa ntabwo ndi buvuge byinshi kuko buriye umuntu we n'umutima we baraziranye ijana ku ijana twebwe ntabwo dushobora gupimisha ushobora kureba nkavuga ni pastor uyu nguyu ntabwo akoze divorce arubatse urugo rwa rusaziye ariko akaba afite ikindi kintu umuntu wese atabona nyamara uri wakoze divorce we akaba ari we twebwe tukomeza kubona n'iki ariko nanjye mfite ikindi runaka Imana itarimo kunshimaho rero ahubwo twese dushaka kwiteka ibyishoboka ko abonwa ijambo ry'Imana rivuga iki ese umutima wugushinja iki ese Imana umuvuga n'iki mbere yo kujya kubwiriza mbere yo kujya kuvuga umwuka wera muganira iki murabyemeranya cyangwa ntabwo mubyemeranya wowe witumye cyangwa umwuka wera wakuhereje mu gihe cy'uvuga murakoze cyane ati umutima nama wawe ugomba kugucira urubanza cyangwa se ukakwemeza ibyo ukora rero tureke gucira abandi imanza arabakoze divorce nimwicare mumenye imitima yanyu ahubwo mushaka uwiteka bigishoboka ko abonwa mu mwambaze akiri bugufi kandi mwihangane muce bugufi Eliana ati ntabushobora kwera ipera utari ntushobora kwera itunda kandi utari igiti kitunda cyangwa utari umugozi witunda rero twera imbuto zikwiriranye abo turi bo cyangwa zikwiriranye abihanye tuzaje kubwiriza ingo nziza kandi zaratunaniye ahubwo ni twere ibyo turi byo kandi twihangane dukore ijambo ry'Imana ravuga mu gitabo cya Timoteyo wa mbere igice cya gatatu rwandiko rwa mbere Paul yandikiye Timoteyo igice cya gatatu umurongo wa kangahe hanga wa gatanu ngo mbese utazi gutegeka abo mu rugo rwe yabasha te kurinda itorero ry'Imana ese uwarananiwe urugo rwe ni gute yabasha kwigisha abandi kubaka ingo nziza icyo kibazo kirakomeje twasanze abavuga butumwa tuzabatumirira abapasteri batubwira icyo Bibiliya ibivugaho tuzazana mu pasteri w'umuteologie atubwira icyo Bibiliya ivuga ariko bavuga butumwa twagira ngo dushimire umuvuga butumwa Eliane kuba mwitabiriye Impuhwe TV mukaza kuduha ibiganiro kandi byiza cyane Murakoze cyane kandi ndarushaho gushimira Impuhwe TV kuko murimo gukora umurimo mugari ndibuka nigeze kubwira Imana yo kumanira ivuga gutuma mpagurukirijemo kubona abantu benshi bakigikiye divorce nari ntangiye kubona n'abapasteri ba divorce bakongera bagashaka akagira gute ariko bukeye nza gusoma ijambo ribwira Yeremiya ngo ndacyafite 2007 bitarapfuka birabayaje rero Imana ibaho umugisha kuko kuba muhagurukiye mwivuga butumwa ryo kubaka urugo Imana ikeneye abavuga butumwa bazima babanyakuri bahagarara mu kuri kandi bakaba umunyu w'isi nzi ko umunyu ibiryo bitarimo umunyu ntago biryoha Murakoze twagira ngo tubashimire Evangeliste Monique kuba mwitabiriye ubutumire bwacu Impuhwe TV mukaza kuduha ikiganiro cyiza Imana ibamugisha Murakoze cyane bakunzi bacu b'Impuhwe TV ibibazo byanyu turabitegereje Imana ibahumugisha bye bye turabakunda mugubwe neza